Erega umwanzuro wose wafatwa n'iki, bitewe n'umutoza bazazana mu Rayon Sport niba ikora impinduka, nayo ntikora impinduka. Ubwo rero iyo ni Police FC twavugagaho, tuvuga ku bijyanye nabo yongeye. Ariko nawe ahenze rero ntiyamuzana n'ibyo byose, ariko Iyo Polisi, ariko uwitwa Haniyeri mwabonye ko yagiye gukora test mu Bubiligi. Yafashe indege mu ijoro rwose. Ni ibintu bibiri. Rayon, Polisi ishobora kubihomberamo ariko ikanabyungukiramo, bitewe atsinze amafaranga batanga ni menshi kugura contract muri Polisi. Polisi wenda ikagorwa no gushaka undi mwataka muri iki gihe. Ariko ntabwo wamubura, si umunyamahanga. Si ikipe z'i Burayi zo zitanga ubwatsi cyane. 100,000 by'amayero no guhita babidondosha aho ngaho. Ntabwo ari Uburyo Polisi ishatse n'abananiranye yabishyura, igakubura, ikagura n'abandi bashya. Ariko agent we ndamwemeye kabisa, abafite ama deal miliyari. Asigaye afite abo bakorana no hanze. Gera yavuze ngo hariya ngo ntabwo ari uwima yanjye, ngo niyo iwabo. Inde? Wakara M5. Five. M5 arimo gufata umwanya wa Wakara reka. Yarambwiye ati iwacu ni Sinzi impamvu mutabibona. M5 Wakara tuzongera tumwibagire. Yarambwiye ati iwacu ni Ririma. Iririma ahantu haba gereza, ntabwo nabumva simanzi. Igororero. Bahita ku Cyoma. Ntabwo ari byose. Oya, urumva kuri byo uraharenga ugafata umuhanda wabo bita Kamabuye. Kamabuye, umuhanda wa Kamabuye, noneho ukagenda mbere y'uko None se Kamabuye ngo ntubugane Burundi? Ni kuri uwo muhanda wose nyine. Hari umugabo witwa Theo uba Kabeza, yambwiye ko baba bari mu bice bya Kamabuye. Kamusuhuze, umukristo w'i Remera. Ngo rero Niyo wabo kure kure. Urumva iyo urenze aho ngaho Kamabuye, uhita ukata, noneho ufata umuhanda ujya aho bita Iririma, hasa nko ku ruhande nyine. Iririma ni ahantu hafi yaho bita za Nyabagendwa na Juru, muri ibyo bice byose. Ubwo rero M5 mwavugaga yamujyanye mu Bubiligi. Agiye gufata umwanya wa Wakara. Nta muntu uzongera kuvuga Wakara. Wakara si umuvuga iki kuri abamu yazanye ama flop? Ni ukuvuga ngo ahantu yacungiraga ni kuri Onana. Nawe nibamurekura muri Simba nawe ni 50. Wakara nawe utumve ubwo ko ugiye kuba uzwi nk'umuntu Ni ukuvuga ngo ubushobozi bwawe ubona isoko ry'amakipe akomeye ni ukuzana abakinnyi. Ukazanira abakinnyi. Nawe baguhaye utazi bapakiye indege ugeza. Nibyo umuntu yambwiraga ati ntibigutangaze ko uzabona Gasana aje umujyi nutanga amafaranga, akamenya ko ifaranga rihari, yongera atume Wakara ngo ugende uzanire abakinnyi. Hari abigeze kuzanira i Kigali bane bane. Ni kera se. Reba Koni Felix, reba Maniyakire, abo bose ni abagasana na Wakara yamuzaniye. Badiringa ari babiri. Hari abakasa buriya isi yari mu inshuro ebyiri. Hari abakinnyi bakasa yaguze b'igihombo, hakaba n'abo niba nabyita ko Gasana bamuhangitse. Erega ni icyo ngicyo ujya kubona. Ariko barakorana. Ibyo umuntu yambwiraga ati nkubajije. Erega hari igihe wizera umuntu. None se umuntu uri muri Canada yamenye gurande ku rugero uyu munsi? Ariko ubu ngubu bamenya ko naramuka yizeye Perezida Fabrice, nta wundi wabijyamo. Usize abo muri kumwe. Nta wundi wabijyamo, Fabrice yibereye. Ubwo rero ibyo mvuze ngo M5 arimo gufata umwanya wa Wakara. Oya, ubu ngubu niwe uri ufite abakinnyi beza ku Ko murongo. ara Niba Wakara. Niba azanye Elijah, Wakara yari saison ye imwe abantu bati amakipe akomeye akamurwanira saison imwe Hano gusa. babona na ba Kevin Benarab, simbizi ariko. Keve Ebene. Oya, naza najya kuri uru rwego rwa ba nubwo gushaka abakinnyi nabyo bisa nko gutoza. Najya kuri urwego rwa ba Elijah. Hari ikintu Hitimana avuze, ni ukuvuga ngo nimba ugize amahirwe ikipe nka PFC y'amateka, y'amafaranga, y'ibigwi, ikakugira icyizere ngo ugure abakinnyi. Ndababonye, harimo uwitwa Esombe Aristide Patrick, b'abanya hakaza uwitwa Abo n'abaheze. Alongo Mba Rick Martin. Rick Martin ni umwe baje ari nka bane. Alongo Mba. Rick Martin Alongo Mba wari ufite teinture, bakagira uwitwa Makoni Longi Thierry Aristide Patrick. Ndabyuka. Wavuye muri Union de Douala. Ndabyuka Dani aberekana. Abo baberekana, abo baze rimwe na Christian Haruna, baba baperezanta abakinnyi bagera muri barindwi. Ishyano ryose. Harimo n'umukinnyi ukinamo hagati Fabrice Raymond ngo wavuye ngo muri USM de Loum muri Cameroon. Bari abakinnyi b'abasukwa bari aho ngaho. Ubu umukinnyi witwa Kwakara afite mu Rwanda ngo ukomeye ni Abubakari uyu muri Polisi ni Abubakari. Ejibre. Jibril tako none se ninde mukinnyi afite mu Rwanda wowe waba mu wa Wakara? None se Ntabwo isoko ni iryo kuzana abakinnyi batomboza mu Rwanda. Nihagira ugaragara wenda Tanzania bazamugura. Kazungu. Ariko mbwire ngo uri umuntu umaze igihe muri ibyo bintu, kandi igihe namubonagamo kazoza, namubonagamo yuko ari umuntu ushobora kuzabikora neza. Kazuba. Ariko mbigenzuye, babaga baravuga ati: "Uyu muntu agira abakinnyi bahe?" Kwaba abakinnyi uvuga uti barimo kwitwara neza nabe. Uza abantu tumwibukiraho n'umwe tuba tuvuga ngo wenda nka Robertinho, Onana na Sarupongo, ni abo batatu kugeza ubu ngubu, kandi reba hashize igihe. Sarupongo warangiye nawe. Kuko basigaye abaye umupira Muri za umupira wararangiye. Sarupongo. Ethiopia, Afurika y'Epfo, ahubwo ni wari yari muri Afurika y'Epfo, ari gukina ubu ngubu. Yabonye ikipe. Maze n'iminsi postinga. Niba batazamurekura ubwo. Muri Afurika y'Epfo, ariko icyo navugaga nahita imana yabivuze mu kanya Mu gato. gihe cyose amaze nawe bose urabara abakinnyi batatu gusa. Oya, abakinnyi babiri n'umutoza umwe. Ni ukuvuga ngo yarabonye umwanya. Agize amahirwe ubu igafata Robertinho, yakongera kuvuga ngo aravuzwe. Wakara yarabonye umwanya mwiza wo kugaruka ku itara kugira isoko rya APR ngo duhe abakinnyi, yari kuzana intoranwa ebyiri si abafite. Niba APR ikora akazi ko kugura abakinnyi, biragusaba Toranya. Biragusaba si ukuvuga gusa ngo ndayihangikamo n'amafaranga, ubutaha uzayakura he? Biragusaba kuvuga ngo niba ubabuze bagura uti: "Nta mukinnyi mwiza mfite." Ariko nuzana beza. Biragusaba kwigirayo, si ugutelefona, ariko urazana pamu kudaheruka mu kibuga, turabibona ko ari umukinnyi wari umaze igihe adakina mu Rwanda no kugaruka. Nta mpamvu yo kugenda kuri CV ngo Shayibobo wanyuze muri Simba, nibyo ndabyumva ko yanyuze muri Simba, ariko se ubu yamukerera uyu munsi? Oya. Ni umukinnyi uri mu masazi, urimo gufata amafaranga ya nyuma. APR gutumira umukinnyi uti: "Razana Rwanga," ntabwo ari uwe Rwanga, ari ubu ndavuga n'uwamukura, niba ari uwamukura ngo wazanye Rwanga. Musoni. Ntabwo Musoni APR amafaranga irayafite, ni byiza yaguha, ariko ubutaha. Musoni ntagira n'isoni kabisa, yazanye Rwanga muri APR. Ariko njye ikintu njya nibaza nyine, iyi shampiyona yacu y'u Rwanda barayisuzuguye ku buryo babona Watwara umukinnyi wabuze akazi, Hari n'abantu badakunda. umukinnyi umaze umwaka adakina, Ni ukuyora gusa. Bamwe na bamwe noneho bafite n'ibintu by'ibivune byabaritsemo, ukavuga ngo reka ngo muzane ngo muhishe mu ikipe. Imvune zaraniranye. Noneho umuntu yanabireba muri ino angle, ni ukuvuga ngo niba ari n'akazi Rero kawe n'abakinnyi nawe waba utaragakunda. Bano bakinnyi bamwe barambwiye bati: "Shampiyona y'u Rwanda nyine ntabwo iri professionnel." Ariko irakomeye. Atari kuri shampiyona igoye, irakomeye. Igoye muko. Isabamo imbaraga nyine, habamo wenda ibibazo n'amaguye amwe n'amwe tujya tugaruka aha ngaha, ariko kugira ngo uri umunyamahanga uzi uhite wimpoza umwaka wa mbere uhite uyikinamo nyine biragoye. Udafite imbaraga. None baze uzanye umuntu washize udakina, bamwe noneho basigaye bagizemo ari abasaza. Emifaya nakomeza ibi azafata iyi shampiyona no mu karere. Niba mu Rwanda ufite abakinnyi beza utanga, bazakenerwa no mu bihugu by'abaturanyi, Bino bintu no muri Kenya ube wajyanayo abakinnyi ko uzaba ubaha ingero. Si ngombwa ko utanga abakinnyi muri APR na Rayon Sport, oya, ariko menya aho abakinnyi bawe bari mu rwego rwabo, niba ari muri Mukura batanga umusaruro. Ibi rero ikintu biba bisobanuye ni kimwe, ni uko ugiye kuba umwizerwa noneho. Cyane. Ni ukuvuga ngo nimba ikipe Iyo runaka wakonfirimye, utangiye kwirirwa kwizerwa n'amakipe APR menshi. Yaguhamagara, why not? Niba uzanye Elija urwanirwa na Na niyo APR ayishyirimo nimushaka. Ufite Peter Agbrevo. Nawe umeze ko niyo nari nanabyibagiwe, ariko ni uko rero nawe agira imvune, ariko Polisi gushaka undi mwataka, kuko n'ubundi ifite Peter, nta cyuho cyane gihari. Si umwataka umwe wari ngenderwaho, bari bafite undi bagomba gukinana ari babiri. Natsindwa test bazakina ari babiri, nayitsinda Polisi irabona amafaranga menshi, ishakemo undi mwataka. Ariko ubwo uzi nk'ubu ngubu iyo aba agent bano babeshya APR umwaka ushize, iyo baza kuba bari abakinnyi beza n'ubundi uyu mwaka.